Mwihangane. Kubera iki? Aho nguri yaraje ko turishima ko murabona ngo nguri yaraje ngo ajya kujana itorero ryiwe hano. Ko turi itorero, ikindi tuba ni iki? Ko turatinyutse. Haleluya, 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 haleluya! Nguri yaraje. Haleluya. Numvise nari mfite sujet kandi mwari mwayimbwiye. No singitinye, mwari mwayimbwiye ngo nyivuge, ariko sinyivuge. Haleluya. Ngiye kuvuga uku kuntu kubera kuko mwaririmbye cyane, numva abamama bayiririmbye, abakora ngo mutange kuranya murabivuga, noneho numva ari byo bije ngo tugane ngo iwacu ni mu ijuru. Haleluya. Uhumurike kandi tubane mu ijambo ry'Imana. Bene data, twaje gutaramira hano kugira ngo twebwe twese twibukanye kuko iwacu ari mu ijuru. Haleluya. Hari abantu bakoranye ikiganiro, baragikorana. Yesaya arazandika ngo umwe ahamagara uwaba ari Seyiri, aramuhamagara, aririmba indirimbo mwaza muririmba, muravuga ngo ku nkike, ye mu murizi uri ku nkike, ye mu murizi w'inkike, musenge mube maso. Noneho rero ngo barahamagarana, umwe abaza uwabo, aramubaza ngo: "Yewe wowe uri aho ngaho ku burinzi, ngo ijoro rigeze he?" Burya bari ku burinzi, aramubwira ngo bugiye guca, ngo bwongere. Haleluya. Rero bugiye guca ku bakiranutsi, amaze tukazaja mu ijuru, ariko ku bapagani buzaba bwije. Haleluya. Murinzi we, ijoro rigeze he? Bugiye guca. Waba aramubwiraga uri ku burinzi, uri ku burinzi, ni wowe uri ku burinzi, ni wewe naje ndi ku burinzi. Murinzi we, ijoro rigeze he? Aramubwira ngo bugiye guca, he ngo bwongere bwire. Haleluya, haleluya, Haleluya. Soma ijambo ry'Imana, urwandiko rw'Abatesalonike kane no ku 16. Bambere. Abatesalonike ba mbere. Ya kane 16. Se mu izina rya Yesu. Yego. Aravuze ngo kuko umwami ubwe azaza, kuko umwami ubwe azaza, amanutse ava mu ijuru, amanutse ava mu ijuru, aranguruye ijwi rirenga, aje arangura ijwi rirenga, hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye, hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye, n'impanda y'Imana. Impanda y'Imana. Nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka. Amen. Ngo natwe bazaba bakiri uduhere ko duhindure tujyana. Haleluya. Haleluya. Ni ukuri ko nashatse ko tuganira. Ubwo umwami bwe azaza amanutse ava mu ijuru, aje azaba aje kujana iki? Itorero. Kuriya mwaza muri ibi, nicyo cyatuma numva ko tugomba kubwirana gutya. Haleluya. Amen. Bene data, muhumurike ko narivuze uru rwandiko. Rero ntabwo tugana amateka ya Pawulo, ariko ndashaka ko twama dutibwa mu ijambo dushaka dufite dutarame. Uru rwandiko rero, Pawulo agera hariya mu Tesalonike, aza kuhavuga ubutumwa. Bari kumwe na Sila. Hari abazashaka kuvuga ngo bari kumwe na Timoteyo. Timoteyo ngo yasigaye i Filipi, ariko baje guhurira ahantu ngo ni Beroya. Hanyuma rero ngo bahavuga ubutumwa. Bamaze kuhavuga ubutumwa, ngo yari afite ama sujet agera kuri atatu. Haleluya. Amen. Ngo hageze yarababwiye ngo reka tubabwire uwo Kirisito turi kumwe se. Amen. Ngo reka tubabwire Kirisito. Haleluya. Haleluya. Ngo batangira kubabwiriza Kirisito, arababwira ngo uwo Kirisito ngo niwe tuza duherwamo agakiza, uwo Kirisito ngo niwe twaherewemo agakiza, ngo kandi uwo Kirisito. Haleluya. Amen. Barababwira ngo uwo niwe twari dutegereje, ngo abahanuzi bari barahanuye. Haleluya. Haleluya. Ngo bari baramuhanuye kuva kera, ngo uwo nguwo ngo niwe twari dutegereje. Ijambo rya gatatu ngo yazabwiriza aho ngaho, ngo yarababwiye ngo kandi uwo nguwo ngo niwe Abayuda baraye bishe. Haleluya. Amen. Ngo uwo niwe twari twabwiye, kandi yarapfuye arazuka. Haleluya. Amen. Ngo aho ngaho ngo baremera, abantu ngo baremera muri Tesalonike, ngo baremera, ariko rero ngo bemera ibikundi bibiri. Bamwe ngo hemeye ngo ibikundi b'isinagogi y'Abayuda, ngo ariko bari bakeya. Ubundi kandi ngo hemerana abaongofu wapya, abakristu bashasha bagikizwa, ngo abo nibo bari benshi kuruta ab'isinagogi y'Abayuda. Noneho bose ngo batangizanye iryo kanisa. Ngo bari bamwe. Haleluya, amen. Ngo nyuma yabo rero baribayemo, Pawulo arigendera, baje guhura n'ibibazo. Turi kumwe se? Ngo baje guhura n'ibibazo. Ibyo bibazo nizo tugiye kuvuga, tuganira ibibazo bahuye nabyo, bitumara mu kandi kanya twicara. Haleluya, amen. Noneho rero ngo amaze kuhabwiriza baza guhura n'ibibazo bitari bimwe. Haleluya, haleluya. Ngo ikintu bahuye nacyo, ngo bayobewe, ngo baracanganyikirwa, ngo no kugaruka kwa Yesu Kristo. Noneho icyo kintu ngo Yesu Kristo azagaruka gute? Haleluya, haleluya. Ubundi kandi ijambo rya kabiri ngo barambirwa no gutegereza. Ijambo rya gatatu ngo abantu babo ngo batangira gupfa. Ko twari tuzi ngo abemeye ntibazabapfa, ngo kandi kugeza igihe Kristo azagarukira, none bibaye bite ko abantu bakomeje gupfa? Haleluya. Ngo bibagiremo urujijo rwinshi cyane, abantu barapfa, ngo abantu barapfa kuko bari binjiramo inyigisho zibabwira ngo Kristo kera yagize gute, ngo yarazamutse, yajanye ababo, yarabajanye, ngo Yesu ntakigarutse. Yo baba bavuga ngo ibi ngibi, ngo batangira kubishogokamo, ngo batangira kubivamo. Haleluya, haleluya. Ngo batangira kuvuga ati ba Pawulo batubwirije aha ngaha, batubwira ngo Kristo arahari, none ibo ntibamenya neza Yesu Kristo n'urupfu n'ugupfa, kuko tuzaja mu ijuru. Baravuga ngo kazababwira ngo kera yaragiye, ngo ntakigarutse. Aho aba bacu bagiye seze, ntibazagaruka. Nicyo cyatumye Pawulo abandikira ziriya nzandiko. Haleluya, haleluya, amen. Izi nzandiko zombi bizavuga ngo ni inzandiko zivuga kugaruka kwa Yesu Kristo. Ashaka kubabwira ngo Kristo azaza. Haleluya, amen. Nicyo dushatse kubabwira ngo Kristo azaza iwacu ni mu ijuru. Ashaka kubabwira aya magambo, aravuga ngo Pawulo ari kubandikira, arababwira ngo umwami ubwe azaza amanutse ngo ava mu ijuru, azabaje kujana itorero aribo bande, aribo. Haleluya. Aravuga ngo ni ijwi rirenga, ijwi rirenga, ngo ni ijwi rya marayika, ngo ni ijwi ry'impanda y'Imana. Haleluya, amen. Aya majwi uko ari atatu ngiye kuyavuga nayo. Haleluya. Noneho rero ngo iryo jwi rirenga ngo ni iry'abakiranutsi n'iry'itorero ritegereje. Haleluya. Iryo jwi niryo itorero ritegereje ngo rizakangura itorero. Haleluya. Iryo rero iryo jwi ndashaka ko ngo niryo ryahamagaye Lazaro wa munsi, ngo rihamagara Lazaro ngo Lazaro we ngo va mu bituro. Iryo jwi rirenga ngo niryo rizahamagara, niryo ryahamagaye Lazaro wa munsi, ngo niryo rizumvikana rije guhamagara itorero. Kandi soma Yohana, soma Yohana 11 n'umurongo wa 43 baze mwumve. Yohana Injili 11 na 43. Tujana Yohana 11:43. Yego. Amaze kuvuga ibyo arangurura ijwi rirenga. Avuga gute? Ati arangura rya jwi rirenga twavuze. Lazaro sohoka. Lazaro arangura ijwi rirenga ngo Lazaro sohoka. Haleluya. Iryo jwi rero, iryo jwi rirenga. Haleluya. Iryo jwi ryo ryahamagaye Lazaro. Rimubwira ngo Lazaro we ngo sohoka uve mu gituro. Haleluya. Iryo jwi rirenga. Iryo jwi rirenga. Haleluya. Amen. Ngo niryo ryazuye Lazaro. Haleluya. Amen. Iriya yari shantiyo. Yari shantiyo yo kwerekana ngo n'itorero naryo rizazuka. Ubwo Lazaro yazutse, ubwo Kristo yazutse, na Lazaro akazuka, n'itorero naryo n'abajya bapfuye bizeye bazazuka. Haleluya. Amen. Ubundi ngo rino jwi kandi. Haleluya. Ngo rino jwi kandi ngo ryumvikanye wa munsi ngo Imana ibwira ngo Aburahamu, ngo iramubwira ngo Aburahamu we tugira icyo utwara umwana wawe Isaka, ngo hindukira ngo urebe imfizi y'intama. Ngo rya jwi rero ryabwiye Aburahamu gutyo, ngo yagaruriwe Isaka kuzutse. Haleluya. Ngo yagaruriwe kuzutse, ngo ryaramubwiye ngo tugira icyo utwara uwo mwana. Haleluya. Ngo amugarurirwe kuzutse. Haleluya. Ishaka ngo n'abacu bazazuka. Haleluya. Iryo ni iryo jwi rya mbere, ijwi rirenga. Haleluya. Iryo jwi ngo ni ry'abakristo bategereje. Niryo itorero ritegereje, ijwi rirenga niryo rizakangura itorero. Abapfuye bizeye ngo bazakanguka, ngo natwe bazaba bakiriho, ngo duhere ko duhinduranwe nawe ngo tuje mu ijuru. Haleluya. Ijwi rya kabiri rero ngo ni ijwi rya marayika ukomeye. Uyu ukomeye ni Mikayeli gusa. Haleluya. Uyu ni Mikayeli ngo wari ukomeye, warwanye intambara wa munsi, ngo wari umunsi barwanye na Satani, ngo barwanire intumbi yande ya Mose. Mikayeli ngo bararwana, yaza ashaka ngo ayijane, amaze ngo Mikayeli aramanuka. Mikayeli ngo aramutsinda, ngo amaze ngo Imana ihamba nde? Ihamba Mose. Haleluya. Amen. Ngo yaramwihambiye wenyine, ngo na n'ubu ntabasirehe ntababizi, ngo Imana niyo yamuhanze yonyine. Haleluya. Iryo jwi rero marayika ukomeye, iryo jwi ngo rizoba rije gukora amagambo abiri. Ijambo rya mbere ngo rizoba rije gufata Satani, ngo kuko Satani ari umwanzi, ngo hariya mu kirere ngo amufata mu rwanda, ngo amuvane mu kirere. Haleluya. Amen. Ubundi kandi ngo rizoba rije kweza ikirere, kukura amapepo yose mu kirere, ngo kuko ariho umugeni. Haleluya. Ngo kuko ariho umugeni, niho tuzoca, niho tuzaca, amaze ngo duhureho na Kristo. Haleluya. Haleluya. Yesu azaza kujana be abakure muri iyi si. Wibega cyane Yesu tukurimba we aza tuje kubana nawe mw'ijuru. Oh, Yesu azaza kujana be akutamenya kuririmba abakure muri iyi si. Yesu azaza kujana be. Uwo munsi rero ngo iryo jwi rya kabiri turi kumwe, ngo rizoba rije gufata Satani, ngo rimuvane mu kirere, ngo Satani we vaho. Hariho ni Mikayeli. Ubundi kandi ngo rivane amapepu n'imyanda yose yaryamije hariya mu kirere, amaze ngo iri torero naryo, iri torero twebwe mugeni wa Kristo, ari barya bapfuye bizeye, ari abazaba bakiriho, ngo bama bazamuka. Haleluya. Aho ngo niho bazahurira ngo na Kristo. Haleluya. Ngo ari umugeni, turi umugeni twebwe, Kristo nawe ari umukwe, amaze ngo duhurire hariya, tujye kwima ingoma y'imyaka igihumbi. Imana nishi. Amen. Haleluya. Haleluya. Hari abarinzi bagaza barimba ngo tuzamara imyaka igihumbi muri paradizo ye. Ako hango aho hazoba bikomeye Imana yanjye. Haleluya. Amen. Ijwi rya gatatu rero, ijwi ry'impanda y'Imana, ngo ni ijwi rya rukurura, ngo rizaba rifite imbaraga nyinshi, ngo niryo rizahuza umugeni na Kristo. Haleluya. Amen. Ngo niryo rizatuzamura mu mbaraga. Haleluya. Amen. Ngo rituzamure mu mbaraga, ngo rizoba ari ijwi rya rukurura ngo mu mbaraga nyinshi. Haleluya. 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 Ngo ryama rivuga ngo umugeni nguyu, mugeni wa Yesu witegure, ari hafi yo kuza kutujana mu byicaro byiza zo mu ijuru, yateguriye abamwizera bose. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Ngo turi umugeni, ngo nijwi rya rukurura, ngo rizakurura barya Kristo yakanguye, barya yahinduye, ngo amaze ngo abazamure ababwire ngo dore ngo nguriye umukwe. Haleluya. Nawe ngo avuye kandi ngo abwire umukwe nawe ngo nguriye umugeni. Haleluya. Amen. Barya bose, barya basore bose babadusigana, barya inkumi zose badusigana, barya basaza bose n'abandi bazoba bakihari, ngo ibwire umugeni, ibwire umugeni ngo wa mugeni we, wa mugeni we, ngo nguyu umukwe. Haleluya. Amen. Wa mukwe we, ngo nguyu umugeni. Haleluya. Icyo gihe ngo bizoba bimeze gute? Haleluya. Ngo niturangize ngo yamazamuka. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ngo yama tuzamura, ngo narangize ngo atwicaze, ngo atwicaze ngo mu cyumba, ngo icyo cyumba aho Kristo, ngo icyo cyumba ngo tukimaremo imyaka 3 n'igice, ngo yavuga ngo wa musore, dore imirimo yakoze. Haleluya. Amen. Dore imirimo yakoze. Uyu musaza dore imirimo yakoze, uyu mukecuru dore imirimo yakoze, uriya mukobwa nawe dore imirimo yakoze, ngo maze bagende batwambika ipeta. Haleluya. Amen. Yesu ngo azatwambika ipeta ngo amare imyaka 3 n'igice. Haleluya. Yadupima imirimo. Haleluya. Haleluya. Ngo sura tuvane aho ngaho, ngo tujane noneho, ngo dushyize mu kindi cyumba kandi cya kabiri, ngo cyo kutwambika amapeta. Haleluya. Ngo atwambike amapeta. Ayi wewe wakoze neza. Haleluya. Wewe wakoze neza, wewe wakoze yambi. Ngo nemara twambike. Ngo namara kutwambika rero, nayo ngo ni imyaka 3 n'igice. Imyaka 7 ngo yuzuye. Haleluya. Amen. Ngo namara avuge ngo mwabantu murambaye kera, muze gaciye kwima ingoma y'imyaka 1000. Haleluya. Haleluya. Muze gaciye kwima ingoma y'imyaka 1000. Ngo narangiza ngo azamaje imbere. Haleluya. Ngo azamaje imbere. Ngo yamamanuka itorero naryo ngo ku musururu umwe gusa ako kisa imbere. Generale. Haleluya. Haleluya. Ngo twama tumanukane nawe, ngo rutugera ku musozi umwe wa Heremegadawo, ngo harwana intambara. Haleluya. Ngo ntizananirana. Hari umwanditsi wabivuze gusa yarabavuga ngo ico gihe ngo azarwana intambara yo guhuhumuka gusa ngo fu ngo ibihumbi bizaba bipfa. Haleluya. Ngo narangiza ngo afatane Kristo na nabii wa uongo bose ngo bateme umuriro. Abo ni bose azinda umuriro, abakozi b'inabi barya babesha abantu, ngo abateme umuriro, ngo afate Satani nawe ngo yamakubita kiribiti ariko uzi umwobo udaheka. Umugabo w'abana ngo abiranduke imyaka 1000. Umwaka wa mbere wa kabiri Yesu nomenya kwibaka ngo azaba yakubita kiribiti, ariko umuntu n'abaragowe ngo kaza uyu muntu n'abaragowe kiribiti gusa, amaheneka utisa udaheka imyaka 1000. Ni shana. Mwana arangiza ngo twebwe tuzoba turi hehe? Ngo twama tugenda, ngo twama tugenda muri kambi takatifu. Haleluya. Amen. Ngo twama tugenda ahantu hitwa ngo muri kambi takatifu, ngo araho twibere. Haleluya. Haleluya. Naho twebwe ho iwacu ni aho nidutegereje umukiza kaza uzaza guhindura ibintu byo gucishwa mu mukayishushanya. Bene data iwacu ni mureke gucika intege, mureke kugira ubwoba, mureke kwikanga n'urupfu. Urupfu ni ibisaha gusa, icyo dusaba itorero ni ukwitegura. Iwacu ni ijuru. Baje muri Imana bwa Yesu.